mwakoze mwampoye iki namuhoye iki twapfuye umugabo mwapfuye umugabo ngibyo bigaragara yahanga yego byumvikane ngo aya na maraso yuyu yari yaratanzwe kugira ngo ameneke agende mu gihe gitoya nubwo hashize igihe kirekire ariko bagendaga bongeramo ibindi n'umutima w'uriya mugabo we yego rekana nabikubwira buriya nubwo batabibona ariko buriya Liberatari yaratwaye umugabo we n'umutima yarawutwaye buriya hari ibyo ndi kubonamo hariya byinshi ehe ibyo ari kuvuga nabyo inzu ye yarayifite iragurishwa iribwa na Liberata murabona mwiki inde Liberata niko buretse tuvura amarozi niko Bruce Melody yakunze kugaruka mu bantu ukunda sibyo tukuntu watijutse Bruce Melody kunze ibicyapa TV rero nanone twongeye turatembera twikoza inyamasheke tuhasanga umukobwa rwose mwiza cyane umaze iminsi rwose agaragara ku mbuga nkoranyambaga cyane ku macano ya YouTube ubona ko rwose afite swag afite ibiganiro byinshi afite rwose gusetsa guhagije kandi rwose ngo ni n'umuhanzi buriya ngo ni n'umuhanzi afite impano runaka hanyuma rero natwe nk'icyapa TV turavuga ngo abakunzi bacu reka dusimbuke tuhabagerere tuganirize ino nkumi rwose ubona nawe urayibona kikeye iraseka neza ibintu ni neza ni wanene hanyuma tumuganirize muraho neza amakuru iki ni meza urakomeye uratangira wibwira abakunzi b'icyapa TV ni Nsengiyumva Valentine cyangwa se Abisha Valentine hanyuma se Valentine mu rugo nahagana he mu murenge wa Kirimbi niho wavukiye mbega niho wonkeye ukavuka mu muryango w'abana bangahe umuryango w'abana batatu wowe ukaba wa kangahe ukaba bucura yego none ntabwo biriya bintu uba wigira ari iby'abana ba bucura wakunze kuba hafi y'umukecuru ukagenda umufashe nko ku ijipo ariko mu cyaro babyita ngo iki mu cyaro babyita inguti bajyaga mu nama bakajya mu matora nkumva nanjye nabakurikira nkumva najya gutora bajya gutora perezida nanjye nkumva najya kumva wajyayo ukamukurikira pe no ku isoko ukamukurikira akaba akuguriye nk'igishambusho ubundi ugenda wimerera neza okay hanyuma se vava waje kuza i Kigali gute se igitekerezo cyaje gute impano yawe ariko abakunzi b'icyapa TV nabo baba bashaka gusogongera bakamenya neza ayo makuru impano yawe ni iyihe ubuhanzi bwerekeza ku ki z'uturere hari indirimbo zawe se wagiye usohora ku buryo zizwi hanze hazihari oya nagerageje gukora imwe nyine sintabwo ndazikora imwe wayikoreye ahagana he ubwo nk'ubwo kamembe haba studio ugira gutyo uragenda urayikora udufaranga se wari wadukuye ndayashaka ko birumvikana icyo gihe wabaga mu cyaro udufaranga se kamembe nyine mbogeye ikiraka muri amezi abiri nyine mvanamo ayo kuyikoresha nuko indirimbo irasohoka indirimbo yawe yageze hanze se barayikunda wari wakoreye akarere kuyiririmba mu murenge wacu nyine wa Kirimbi nyineahariumunyarwanda mu karere n'umukuru w'ingabo mu murenge wacu nyine mbona barayikunze umukuru w'ingabo yibasubishamo nyine bihita bintera umwete nyine n'ubushake bwo kuyikoresha none se iyo ndirimbo yawe
gihembo se wayibonyeho buriya nk'umuntu waririmbye ndirimbye mu mitagaturo kandi bituburanye. Okay. Nuko ubuvuye rero inyamasheke utereka simbukira Kigali impano yanjye ndibe ko nayizamura. Mira nitangazamakuru umenye n'abandi bahanzi. Unore se ukiza wa ni waruhuki wageze hano Kigali. Warazamutse ba ugeze Kabeza. Bareba nyine bafashe gushaka akazi nyine. Okay. Nuko ubonye akazi. Ni hehe watangiriye akazi ukigera Kigali? Ahandi ni hano. Nahanga. Hanyuma se ubwo nyuma yaho waje guhura rero n'itangazamakuru. Abo tubana bashatse itara nyine bizagenda bizamuka. Ubuhuye na Rose TV show nyuma na Gerard Mbabazi. Nuko bigenda bicamo nyine nawe ubona ko ibimuka. Ukitangira kujya imbere ya kamera wabyumvishije gute? Nyine nanejejwe nyine nuko naririmbye, nezezwa nyine nuko nashimiye. Ubundi nitangira kujya imbere ya kamera muri njye numvaga harimo ijambo gushimira perezida. Ubwo nyine niryo jambo nyamukuru nahise mbanza imbere ya kamera. Uhita ushimira perezida? Hanyuma se tubwire, hari iwanyu Nyamasheke hakunda kuboneka abantu b'abastari, abantu bafite impano zitandukanye, bamwe na bamwe ni nk'abande buriya ushobora kutubwira b'abastari bazwi bakomoka muri Nyamasheke? Harimo Jipore yari mwene wacu warapfa. Wenda na kari ya kana nyine ka Fabrice. Jipore burya se ni mwene wanyu? Ni umuhungu wa mubyara wa mama. Rikarika. Nari umuryango wanyu ufite impano nyinshi. Hanyuma abantu se ko bakunze kuvuga ngo uri mushiki wa Bamporiki bimeze bite? Ibyo bintu bihurira he? Nyine nabo muri familia, ni muri familia ariko yakure ntabwo tuvukana. Okay. Hanyuma se muri bose ninde wumvaga wakwiyegereza kugira ngo abe yagufasha wenda kuzamura iyo mpano? Rumba hari Bamporiki arazwi. Ari Bamporiki nagiye kumushaka sinamubona. Ari Jean Maurice yanyohereje email ye kuri telefone yanjye anyohereza na bankana nimero ziwe, ariko muri bose nyine mbese ukeka ko azamo kiriya si buzamuke. Ubwo Jean Maurice ni mukuru wa Jay Polly. Wese wigeze umuhamagara? Baravuganye na nimero ndayifite nyine, twaravuganye anyohereza email irangira ngo ninyohereze iyo ndirimbo ndayohereza ayicuranga arangira ngo ni nziza. Ariko nyine nka mfite abakuru ko kuri Radio Rwanda bacyakira CD mu ntoki kuko nagiyeyo, ahubwo ati nta CD dufata mu ntoki babikuyeho. Nyine birambabaje cyane, ndarira cyane, ndarira na shwanyara abapolisi. Banashwanyara abapolisi, abapolisi barambwira ati ntabwo tugikuna ngo twagire CD mu ntoki babikuyeho, ni ukugenda ukanyuza ku rubuga. Nagera handitse ngo niba ari muri Saudi Music bikakuyobera. Nyuma umuntu bita Bamporiki wabashije kujya kureba se ahantu atuye, nibura uragerageza? Nyine abari bahari babareba b'abasekirite barambwira ngo ntabwo byemewe kumubona. Abasekirite barakubwira ngo ntabwo byemewe kumureba? Ariko nyine nashatse nagerageye iwabo ndamwaka nimero siwe nyine kwa mukecuru we, umuhungu wabo wandarazimpa nyine ndamuhamagara ntiyitabe, kandika ntasubize, ndazamuka nyine mbikora ku ngufu. Mukecuru wa Bamporiki wagiye kumwaka nimero ati wapi? Uranga urazamuka uti nzamubonera i Kigali tu. None se umuntu ngo ni mwene wanyu ngo ni iwanyu, wowe ukamufata uko atari, uva ko ntugerayo usambona ukubona b'iwanyu mu cyaro, ari nako usambona gusa nawe ari kuzasabana nawe nyine ukishyiramo ibintu bitari byo bitasanamo. Nuko hanyuma ubungubu rero kugeza ubungubu maze guca ahantu henshi ku